kirekire rubanda rero gikomeje gukurikira cyane mu kiganiro The True Service aho nyine tunageze mu gice cya kabiri cyacyo aho tuba tuganira ku ma service atandukanye ma sekteri atandukanye ituye tugiye kurebaho tugiye kureba ku bijyanye na service z'ubuhinzi bw'igihingwa cy'urusenda ndetse no gufasha nyine abahinzi muri rusange ariko n'icyo bijyanye na service ijyanye n'ubuhinzi rero ni imwe muri service hanini zikiri inyuma uko zishimirwa nyine n'abazibamo umutsi ku mutsi nabwo ndi nyine mu kiri kiganiro nk'abandi kumwe n'ugiye kumfasha gusigura kuri iyo nsanganyamatsiko dore ko afite n'uko abana n'abahinzi umutsi ku munsi akaba ari bwana Muzungu Gerard akaba ari umuyobozi wa Space Rwanda tuhaye ikaze mu kiganiro cyacu bwana Muzungu Gerard murakoze cyane kandi turabashimiye yes cyangwa twihuse tutaragiye no kureba se ni gute mukorana n'ura muhinzi umutsi ku munsi kuri nozero service iki kigo ubundi izindi service cyangwa n'uko gifasha umuhinzi aze dio service kimugenera ni nimeze murakoze cyane Spices Rwanda wenda navuga mu cyamba cyangira ngo n'amavuko yayo ni company mu byo mu ndimi z'amahanga twita social enterprise cyangwa se ikigo kigamije inyungu ariko kireba no ingaruka nziza ko bafatanya nabyo cyatangiye mu mwaka wa 2017 ibikorwa by'ubuhinzi tubitangiye na 2018 urumva tumaze imyaka irenga 5 mu bintu rero dufasha abahinzi nuko mbere na mbere igihingwa cy'urusenda ni igihingwa gishya abaturage batamenyereye guhinga ariko nanone igihingwa kiri mu bikohingwa twavuga ko animba turabukungu kuko byinjiza amafaranga abagikora ndetse n'igihugu kikakinjiza amadovize mu byo dufasha abahinzi rero mbere na mbere ni ukubigisha nkuko nakubwiye kubera ko ari gishya ubumenyi mu mihingire yabyo ntibabimenyereye dufite abagronome hirya no hino bafasha abahinzi kubigisha kugira ngo bamenye uko gihingwa cyane cyane yuko ari gihingwa gihingirwa isoko mpuzamahanga no kugira ngo habe kubahiriza bikenewe cyangwa ubwiza bw'umusaruro ku rwego rw'isoko mpuzamahanga bisaba ubumenyi ubumenyi rero nibwo dushingaho cyane duha abaturage mu bita good agriculture practices cyangwa se ubumenyi bw'ibanze mu buhinge ya kijyambere y'ubuhinzi bw'urusenda tukabibasobanura ndetse dufite nabo twita ariko basanzwe bamenyereye mu buhinzi bitwa farmer promoters cyangwa se abamamaza buhinzi tuba twarahuguye bagenda umunsi ku wundi duha ubushobozi bakagenda begera abahinzi nabo bakabafashwa n'abagronome dufite hirya no hino yego agira ngo nibyo nuko mubana n'abahinzi umunsi ku munsi cyangwa tunarebe ikibazo cyari gihari kuri muri ubu buhinzi cyangwa kuri uriya muhinzi w'iki gihingwa byari ibihe tuvuga ngo mwaje muje gukemura ikibazo kiniki kuri mutsi none igisubizo mwamuhaye ni ikihe bigeze ku kiye kigero murakoze cyane mbese icyo twaje gukemura nuko twaje muri gahunda y'igihugu ndabimarize ko hashyizweho uburyo bwo kongera ibikorwa by'ubwiza n'ubwinshi bw'umusaruro ariko wongerezwa mu mahanga murabizi ko twatumenyereye ko ibyoherezwa mu mahanga cyane bituruka ku buhinzi akenshi wasangaga ari ikawa icyayi bireti usenda rero ni mu bihingwa by'imboga n'imbuto byongewemo kandi bifite isoko rinini icyo twaje gufasha umuhinzi rero no kugira ngo yongere ubushobozi bwa mu rwego rw'amafaranga yinjiza ku mwaka ku kwezi uva ku musaruro ndavuga kubera ko turi mu bucuruzi ndagenda avuga ibijyanye n'imibare ni ukuvuga ngo mfashe urugero rw'umuhinzi mutoya ushobora guhinga kimwe cya kane cya hegitari we no munsi yawe ushobora kubibara cyangwa na hegitari mu gihe cy'amezi atandatu hagati ya atandatu n'umunani umuturage ashobora kubonamo amafaranga arenga miliyoni imwe n'igice y'inyungu twajya muri bya bipimo rero bijyanye no kuva mu bukene usanga ko umuturage wahinze urusenda bimufasha kwihuta cyane mu iterambere kuva mu bukene icya mbere ni uko byunganira ibindi asanzwe akora akaba afite ibimutunga afite ibigori ibishyimbo bimuha ibyo kurya bihagije ariko akabasha no kubona amafaranga muzi ko bikenewe cyane mu iterambere ry'abantu ari ukugira ubushobozi bw'amafaranga ku muntu yabasha gukemura ibibazo afite mu bya buri munsi tugeranyije rero n'ibihindi bihingwa byinshi urusenda ari muhinga byinjizwa amafaranga menshi ku muturage nago mu ngero zifatika dufite nk'abaturage mu mwaka ushize ndetse n'uyu dusoza dukora nabo yahinze akarima ka ari 26 ariko abasha kubona hafi miliyoni imwe n'igice kandi yashoye ibihumbi 600 urumva hafi 900 by'inyungu yabonye mu gihe cy'amezi make ya cyane ashoboka yego ngira ngo wenda ikindi kucinda dushaka kuba tukiyumva ko twagiye muri bwa buhinzi
guhinga ibijumba, guhinga bigori, guhinga amateke, imyumbati, bisa nkaho ari guhingira urugo gusa byo kurya. Kandi wasanga duhinze ahantu hanini, araho twagahinze ubwo buryo bwenda bwa kijyambere, tukinjiza amafaranga menshi tukajya kuba twahaha abahinze bya bindi nabo kandi bakabihinga kinyamwuga. Ubona ikibazo cyo no guhindura ino myumvire, ikibazo kikiri hehe, kikiri hehe? Ikindi se haraho rutera? Yego, bihingwa byose bijyana n'imiterere y'ahantu n'ubutaka, cyane cyane buryo ubuhinzi bw'imboga n'imbuto, cyane kamvuge nk'urusenda rukunda ahantu hashyuha. Niyo mpamvu usanga dukora cyane mu burasirazuba, mu turere tw'intara y'Iburasirazuba na duke tw'amajyepfo. Twe nubwo hari izindi kampani zikora, ariko twebwe dukora mu burasirazuba ndetse n'uturere twa Kicukiro na Gasabo. Usanga ariho heza cyane. Ikindi akaba ari ahantu ashobora kuboneka amazi, kuko ubuhinzi bw'urusenda bisaba kuba wuhira. Kubera ko igihe cy'imvura tuba dufite aba ari kigufi ugereranyije n'igihe urusenda rumara mu murima. Icyo navuga rero ni uko hari ikibazo navuga, bisaba kubanza kumva yuko ari ugucuruza. Nubwo ugiye guhinga ariko ukamenya ko ari ugucuruza, ibyo bita agribusiness. Abaturage rero bazi ko ibintu byose bisaba ibintu byikora, mbese ntacyo yashoye. Nk'ubuhinzi bw'urusenda dukoresha insenda z'amoko, hari ibyo bitwa teja, ni hybrid cyangwa ibyo bita hybride. Bisaba ko ufite ubushobozi gushora amafumbire, ukaba ufite amafumbire ahagije agenwa. Ku buryo rero ubuzi uko uti nushora nzunguka, nk'uko umuntu atangiza butika akarangura akavuga ati nzacuruza nunguke. Ni nacyo hari ikibazo cyane umuturage yumva yuko ari nka kwa kundi bavugaga nyibijumba za n'imigozi agashyiramo nta fumbire ashyizemo, akumva ko azabona umusaruro. Ariko ababizi basobanukiwe n'ibijyanye n'imbuto za hybride, no kuvuga ngo twabigiranya n'inkinka z'inzungu zimwe za frizone, no kuvuga ngo ariko n'izindi nuko icyo udashyizemo ntacyo uteganya, iyo udashyizemo ibishoro ntacyo ubona, ubona umusaruro muke cyane. Rero icyo ariko abaturage kubera kubegera, ariko bakabona na bagenzi babo amafaranga bakuyemo, ubona ko bagenda babyumva. Abaturage bo mu Rwanda bamaze gusobanukirwa cyane cyane kubijyanye no kumenya ko ibyo ahinga ari ibintu bizinjiza amafaranga. Ku itangiriro yabona abonyemo make akavuga ati bya bintu ndabona, kenshi iyo batabimenyereye ati reka nshoremo byinshi buriya nzabona menshi arushaho uko nari nabitekerezaga. Yes, icyo ni kimwe kugira ngo binagaragara kujyanye no ku cyo cyo kijyanye no kuba wabihinga ufite ubwo bushobozi. Biragaragara ko atari buri wese wapfa kubihinga. Nyuma y'ibyo bijyanye n'ubushobozi, hari wa muturage ushobora kuba avuga ati ngewe nagira ubushake bwo kubihinga ariko ubushobozi ntabwo mfite, buriya we yafashwa gute? Bundi tubafasha mu buryo nka bubiri. Cyambere nuko mbere na mbere nuko imbuto, kuko nkuko imbuto n'imbuto igurwa amafaranga, turazibakopa bakazishyura muko tubagenda tugura umusaruro buke buke, kurinda wuma akora igiciro cy'imbuto kuko n'imbuto zigutumwizwa hanze. Ikindi nuko tugira inama umuturage gutangira n'ahashoboye, ndetse hari n'uza akatubwira ati mfite hegitari ngewe eshanu, ndumva nazi ko turavuga toya. Ubwo ari bwo bwa mbere ntabwo twakugira inama yo gutangira hegitari eshanu, kuko bizagusaba ibishoro byinshi ucika intege. Ni byiza ko gutangira hegitari ebyiri ukabanza ukareba ibishoro bisabwa, wamara kubona amafaranga arimo ushoboye maze kugira ubumenyi ukazagura. Ariko nk'uko nabwiye dufite imbuto z'amoko abiri, twateja igira insenda nini ndende, hakaba n'itwa African Badzaiciri cyangwa se Kamurari, twa dusenda duto muratuzi. Turiya kenshi usanga kugira inama nk'abaturage nk'abahinzi batoya, cyane ko tubasaba ko bahinga mu rutoki kandi nta mafumbire bakoresha, usibye ifumbire y'imborera baba bafite akenshi mu ngo zabo. Iyo niyo tubagira inama, umuntu utaragira ubushobozi bwo gushora muri rya teja bisaba amafumbire atandukanye, tumugira inama yo hinga Kamurari kuko n'igiciro cyayo kiri na hejuru cyane kurusha icya teja. Ubu igiciro tubu kigurira umuturage watunganije urusenda rwe neza tunamugurira ku bihumbi bitatu ikiro, mu gihe teja ari igihumbi magana arindwi. Icyo tumubwira rero, wa wundi utaragira ubushobozi abanza uhige Kamurari nubuza, kuko nubonamo amafaranga uzabasha no gusura hahandi. Ikindi si buri umwe wese uhinga urwo rusenda rwa teja bisaba guhinga ahantu ushobora kuhira, ntabwo ahinga umusozi uvuge ngo imvura izarwera za yonyine. Nayo impamvu iyo tureba, iyo tuvuze umuntu avuze ngo arashaka gukora natwe, turabanza tugasura ubutaka bwe tukareba yuko habasha kuhira, afite ibikoresho byo kuhira n'ubushobozi bwo kuhira. Babandi batabishobore tukabwira guhinga rwa rundi rundi rudasaba kuhira rwa Kamurari. Yes, byumvikane ko mwamuhiye imbuto, nyuma mukaza mukanayimugura kugira ngo bimufashe kwiteza imbere. Ni byiza, turi kukijyanye na ya myumvire
no guhindura imyumvire kubijyanye n'ubuhinzi ariko ngiye gatangaruka n'inyuma ahanini kuki services zijyanye n'ubuhinzi zikiri inyuma ku ruhande ngo twe tuzishimira twe bakiriya ba nyuma bari hari inyuma bajya kubikonsoma ariko no wa muhinzi nawe hakaba ari gikibona mbo bikimubera nk'imbogamizi wende iyo mbuto kuba tayibonera ku gihe urwo n'urugero kwa igitayibonera ku gihe iyo fumbire kuba wenda ya tayibona ku gihe cyangwa byana bibona bikaza bihenze cyangwa rimwe na rimwe hari nabo twagiye tubona abakompanyi bavuga ati se yaje atari nziza byaje bidakwiye ubona icyo azahana iki kirihe iyo share n'izi ikatugira twe babikonsuma bwa nyuma tukabona ko iyo bitugezeho bihenze kandi twivuga ko tubihinga service bitageze neza murakoze cyane ngira ngo wenda hari ubwo abantu batinda mu bintu byatambutse mu gihe cyashize bakavuga bati ibintu service n'izimeze neza ariko ngira ngo wenda no kubaje mu buhinzi muri rusange ngiye naza kwibanda ku bwo dukora ariko muze no muri rusange uyu munsi urebye nka minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ukuntu yateje imbere gahunda ya urugo rugendo rw'uruhererekane mu bijyanye n'ubuhinzi wavuga ko nta kibazo kitarimo cyane kereka ibibazo birenze ubushobozi nk'imihindagurikire ikiriraho yabaye ariko uyu munsi amafumbire atangwa na bagrodirazi bari hafi kuri buri murenge ndetse no mutugari barahari ndetse barangurira kugihe ahubwo gisigaye ni wa muturage cyakintu agomba kumenya yuko ubuhinzi bw'uyu munsi ntabwo ari nk'ubuhinzi bwa myaka 50 ishize umuntu ubuhinzi bw'uyu munsi bugomba no butunga miliyoni 16 tumvuge ku rugero rw'u Rwanda kera bwari abantu bakeye umuntu ahingira urugo rw'adahingira isuku kuko bivuze neza uyu munsi ari abantu benshi bategereje ku muhinzi ahinga bo bakagura bitandukanye na kera niyo mpamvu bisaba yuko uhinga wakoresheje bya bintu bisabwa byose niyo navuze good agriculture practices kuba ufite amafumbire n'imicungire y'umurima ibyo bita management cyangwa imikurikirane y'umurima ntabwo ari ukuvuga ngo nashyizemo imbuto narangije ubundi umurima reka mbigiranye n'itungo ryawe ugomba kurihora urireba neza niba nta rurondwe niba nta janwe rurimwe n'umurima ni nk'ugutyo uhitaho mu buri munsi kureba kugenzura kugira ngo nta kibazo gihari wende icyo navuga uyu munsi ku muhinzi mvuge ningaruke ku buhinzi bwo dukora bw'urusenda by'umwihariko tugira inama umuturage yuko uruhare rw'umuhinzi mu gukurikirana we bitandukanye no mu musaruro abona kuko twe tuba dufite raporo za buri munsi runaka umuhinzi A umuhinzi B umuhinzi C ukuryo wakurikirana muri mugasanga wa wundi kuva mu itangiye twagiye duhara kuva muri gukora pepiniere kuko bavuca umugari mu kinyarwanda ngo umwana apfa mwiterura no mu bikorwa byose bipfa mu itangiro uko yitayeho pepiniere neza bizagira ingaruka ku musaruro kuko rwa rubuto witayeho ukajya mu karya muri berso yawe pepiniere nka berso mu ngo byarwo ukarwitaho ukagira ubuzikurana buziranenge rwitayeho neza rufite amafumbire ahagije iyo narwimushyize muri ma rusange ukakomeza urwo rugendo umusaruro ubona ariko warutereranye muri pepiniere ntazategeza umusaruro bishoje kabone niyo washyiramo amafumbire ntabwo amafumbire y'ikuru utakoze ibyangombwa utabagaye utuhiye utitaye ibyangombwa icyo navuga uyu munsi nuko serivisi z'ubuhinzi muri rusange mu gihugu cyacu hateye intambwe ikomeye cyane ndetse aho gisanga na leta ishyira imbaraga cyane muri za nkunganire yaba mu kuhira mu mafumbire n'imbuto reka mvuge nko kukijyanye n'imbuto nkatwe imbuto nitwe tuyigura kuko mu gihugu ntayiboneka cyane tuyitumiza hanze izi mbuto z'urusenda mu Buhinde cyane ubu sezo yacu ibizatangira tuzatangira gukora pepiniere mu kwezi kwa karindwi ariko muri stock nayigejejemo kuko turi abacuruzi ntinda kuyizana umuhinzi azatinda guhinga tutinde kubona umusaruro twebwe aho duhura n'umuhinzi nuko tujyana ku isoko mpuzamahanga gucuruza iyo ufitanye amasezerano nk'ubu tuba dufitanye amasezerano n'inganda hirya no hino ngira ngo mbwire ko urusenda abantu bazi ko rukorwa ari ubwo kurya ariko si byo bimeze nk'urusenda duhinga ruvamo ibyo bita capsin bijya gukoramo ibindi bintu by'imiti hakavamo amarangi ufitanye kontara n'uruganda kandi iyo tudasupplyinze neza nk'uko twumvikanye bazajya ahandi icyo twitaho rero ni ukuvuga ngo iyo sheni yose buri kantu kose gakorwe ku gihe nk'ubu mu gihe abagoronome bacu barimo kwandika abahinzi kugira ngo tumenye ingano y'imbuto ikenewe utwara yizanye ya mbere umubare nuba munini ubu duhita dukora ku mpande bakatuna ibitwara iminsi itatu kuva mu Buhinde bizana indege ikagira aha ngaha kugira ngo tutazahomba kuko
tucuza wa musaro weze iyo tutawubonye tuba twahombye twisha amasezerano. Yes, byumvikane ko kugira ngo ino service irusheho kugenda neza ijyanye n'ubuhinzi muri rusange turitagira bye no muri sector yanyu bivuze ngo niri ruhererekane rwose mu gihe rwakozwe cyangwa rwubahirijwe neza aho bitagenze neza byumvikane cyangwa step imwe itagenze neza yica n'izindi zose zikurikiyeho. Yes, cyangwa urugero nk'uru munsi nk'ibigori urabona tuba tugendana n'ikirere ahantu henshi ntabwo buhira imbuto itabonetse ku gihe kugira ngo icyacyumweru bya byumweru cyangwa bitatu bigomba kubageza imbuto mu butaka bizagira ingaruka ku mpera za sezo igize ubari azaba rivuye bitarera ubwo rero imbaraga washoye zose amafumbire ibyo yakoze byose bipfa imfavuse ubwo ni ruhande rumwe urundi ruhande rw'umuhinzi ubutumwa genera uruhande rw'umuhinzi muri rusange mbere na mbere cyo dusaba abahinzi no kumenya ko ari butike turabacuruza ubuhinzi byo mvuga na agribusiness no bucuruzi no buhinzi bugamije isoko no kuvuga ngo kandi isoko ritari umuntu areba umuntu uzana ibintu ku gihe supplyinga neza cyangwa se niba ari byagemura ku isoko akomeza kubahiriza amasezerano cyo dusaba abahinzi no kubyitwararika kugira ngo nk'u Rwanda twagize amahirwe n'igihugu cyacu kinadufasha mu negotiation turi igihugu kifite isoko rimwe muri Afrika supplyinga mu Bushinwa ntabwo warukura muri Zambia cyangwa se Nigeria ngo rujyane barugure ni isoko kandi rinini cyane irimo amadovize menshi ryinjiza igihugu n'abantu byituye amafaranga menshi no gusaba muhinzi rero ni ukuvuga ngo umuntu wabigize umwuga wiyemeje ko agiye mukuru mu buhinzi abikore kinyamwuga abikore ibisabwa byose igihe hari ikintu cyitwa igihe n'ibikenerwa niba ari ukuvuga ngo igihe ni iki hakenewe uba wabiteguye kuko ushaka kuzabona amafaranga kumpera z'igihembwe kimwe imbogamizi mwe mugihura nazo tugana ku musozi imbogamizi mugihura nazo muri rusange ikindi kugira ngo mbe umwe ubakorana namwe muhinzi bisaba binsaba ikingiye ko arashobora kuba dukurikiye akakibazo icyo kibazo murakoze cyane reka mpere ku mbogamizi hari uyu munsi n'imihindagurikiye ikirere itorero rimwe na rimwe buri mihindagurikire kiri ntabwo ari abantu bazi ko izana ku kizuba ryavuye ryinshi cyangwa imvura myuzure oya izana n'indwara indwara zituruka ku mihindagurikire y'ikirere iyo ni imwe mu mbagamizi cya kabiri ni ibikorwa remezo byo kuhira kuko n'ubuhinzi busaba kubosha kuhira aho usanga rero bitaragera kandi bikenewe ariko n'ibihari bitameze neza kubera imifatire yabyo rimwe na rimwe y'aba bahinzi cyangwa abaturage bari mu buhinzi batabikora neza izo nizo ngorane zihari ariko si n'izi bintu bigenda bikemurwa buke buke ko n'ishoramari rigenda rikorwa yabirya leta n'abikorera mu kuhira iragenda ryiyongera icyo rero muhinzi tumusaba icyambere niko twebwe duhusingana kora n'umuntu twagiranye amasezerano iyo bita contract farming tugirana amasezerano harimo inshingano z'umuhinzi n'inshingano zatwe tuza ibyo tuzamufasha n'isoko ubu rero icyo nicyo dusaba cyambere no kuvuga ngo ese icyo tugusaba cyambere niba ubyemeye dusinya amasezerano tugasaba ko ku mpande zombi tuyubahiriza ikindi tukareba se mbere yuko dusinya amasezerano turareba urashaka guhinga he hari ubwo umuntu ashaka yumva ko ari uguhinga urusenda rufite amafaranga ariko akajya aho bidashoboka mu gishanga mu ibumba ntibishoboka aho udashaka aho bashobora kuhira ntibyashoboka tukareba ubutaka imiterere yabyo twabona bimeze neza wiyemeze gushora tukagirana amasezerano ariko tukagusaba yuko twebwe turakurikirana cyane ntabwo ari tuba ibintu byaterereye ngo tutegeze kuzaza kureba uko bimeze bagoronome bacu bafite moto yirwa azenguruka ava ku murima w'umuhinzi twagiranye amasezerano njya ku wundi ubu dufite abagoronome Bugesera Ngoma Kirehe Kayonza Rwamagana no kuvuga ngo bagenda bagenzura murima wawe tunaguha raporo ibi ntibyagenze neza ibi ntibyagenze neza ibi ntibyagenze neza kosora ibi ngibi kosora ibi ngibi rero iyo ubyubahirize nta kibazo kibamo yasinyira ngo tugana ku musozo hari abenshi baradukurikiye ushobora kuba ari abifite mu nshingano abakifuza kuba bagana iyo serivisi muri rusange nawe icyo wavuze ati isigaranye nabwira abari badukurikiye n'iki n'iki icya mbere ni ukubasaba yuko nk'ubu tugiye gutangira sezo turashaka abahinzi benshi dufite isoko rinini kandi kampani yacu ikora n'abahinzi neza iyo tutwaye umusaruro ntiturenze iminsi ibiri kwishyura mu turere twose dukoreramo nta kibazo tumara mu myaka irindwi itandatu ishize nta kibazo dufitanye n'abaturage mu kwishyura icyo ni cyo cya mbere cyangwa amahirwe icya kabiri tubaha amahugurwa mu bintu dukiri imbere no guha ubumenyi abahinzi bacu no kubasaba rero ko biyandikisha bashaka gukorana natwe nabwira yuko dufite abagoronome muri Kirehe na Ngoma Bugesera wenda twabwira na adresse Rwamagana bakorera ku nyubako ya AAE Bugesera bakorera mu murenge wa Shyara
agurome wacu ushinzwe bugisane hari ngoma twakorera akorera mu murenge mu akora na office ya AAA na bafatanya bikorwa bacu ariko no ture twose nabaguru nibo ture twarafatanye twara nabahuguye ku buryo ushaje gukora na Spice Rwanda baguha uburyo bwo gukora nabo twabana telefoni kugira ngo uwikifuza aba yahamagara tukaba twamufasha tumugeraho mu buryo bwihuse. Yes, ndabashimiye. Yes ka tubashimire namwe ku mitere cyo kiganiro ubwo hari cyo rimira abantu ko nakuze cyane buri baraho bagana baribona cyangwa ingubwa kuba bavugishe eh nabahanga telefone yacu ni 07/83/19 6 0 0 7 6 0 6 0 6 0 ariko no ku rubuga dufite ntuza website ifuka www.spicerwanda.com. aho hariho amakuru yose ni ushaka kureba uko dukora urabibona. Dufite za certificate z'ubuziranenge zidufasha aho tujyana gemura ku isi hose ku buryo nta byo tujyana byuje ubuziranenge. Twateganya uburyo bwo gufasha abahinzi wenda nabyo sinakivuga byo kwanika imyaka za greenhouse zibafasha kwanika urusenda. Turazifite Rwamagana, turazifite Kirehe, hari n'izindi eshatu zigiye kubakwa aho hose kugira ngo nigiye kimvura ibyo byintu bita post harvest handling cyangwa gufata neza umusaruro bigende neza ubuziranenge. Ikatubashimye cyane bwana Muzungu Gerard umuyobozi nyine wa Space Rwanda kwa mwitwa cyo kiganiro. Murakoze turabashimira Isango Star. Yes. Rika tumuherekeze ubwo ngo turafatiye akaruko gatoya.